yatinze noneho yanatinze baby mwana hano tugenda ngo nawe watinze ntabwo uzi uko ku kazi ari kare ubu umuntu aba ari kujya ku muhanda ryari ko ngwino tugende tujye ku kazi noneho uyu munsi turababona sera murekate ni amahoro bimeze bite se mwebwe iwanyu aho ngaho biri kugenda neza ariko mana njyewe mfite umwana hariya wananiye pe umwana wakunaniye uwakubwira uwangerewe rero uwangewe yabaye rukuru ni ukugenda yarananiye burundu aragenda agataha ijoro nta nubwo nkimubwira ngo yumve ariko si ubundi ko wagira ngo baravukana njyeweho noneho nsigaye mubwira ati ntugatahe ijoro akanuka hafi yo kunkubita uzi ko na korari yayiretse nubona ibintu by'Imana nyine bitakimufashe we yabishyize ku ruhande aha njye baraza akambwira ngo agiye muri korari ya hehe kari ukuyikingiriza ngabona uko agenda wa muntu ningwa nawe arabikubeshya njye yareruye umuhungu fresh ariko shani kuruma mwana waramuze ariko shanda harwetse ko nubizi shani uko mwihingo wadanye none muri iyi minsi mwana afite ndakumbuye gusa ariko tugenda se unyereke mbanze ndebe ahubwo ibo nivya tugenda ubanze ushoneshe ho wagwana mbagurisha wamwe Mungu akanje ngakuyemo ubwo nakuri nanjye kambe ndeba reba ibyari bikurikirane kuru Akwe munsi turarepeta nk'iyihera wabarebera indirimbo yo kuramya tugiye kurepeta uyu munsi uhoraho Antoni nazamura nta kibazo uhoraho muranangazwa cyane n'ibyaremwe n'ibiganza byawe inyenyeri no guhinda kw'inkuba byerekana ububasha bwawe uhoraho muranangazwa cyane n'ibyaremwe n'ibiganza byawe inyenyeri no guhinda kw'inkuba byerekana ububasha bwawe mwami Imana ndakuririmbira uri nkuru mwami Imana ndakuririmbira uri nkuru ndakeka irangiye mureke ubu twasenga byibuze tugataha tukajya gufasha ababyeyi kuko murabizi bamwe muri mwe abavandimwe banyu bananiye ababyeyi banyu ariko tukwiye gukora amasengesho nyine tukabagarura muri twe batuvuyemo ariko tugomba kubagaruramo nta kibazo dutuze dusenga Imana Uwiteka Imana yacu turagushimye turaguhimbaje urabona ko twageze hano turangije umwanya wa repetisiyo aka kanya mwami Imana tugiye mwami Imana gutaha ariko mwami Imana tubanje kukwereka abavandimwe bacu batuvuyemo ubashe kubagarukira muri twe mwami Imana urabona bagiye mu biyobyabwenge hari abana bato bari kwirirwa biyahoza ibiyobyabwenge mwami Imana ubashe kubarinda abo bose mwami Imana ubashe kubagarura mu nzu y'Uwiteka Imana yawe mwami Imana wavuze ko umubiri wawe ari insengero zacu ariko mwami Imana aka kanya imibiri yacu ibaye insengero zawe ubwonko bwacu bugiye guhinduka ubuturo bwawe aka kanya gitare cy'amahanga tugiye kugenda dusangira mwami Imana abarwayi bose babashe gukira ariko bose bagaruka muri twe tugusabye twizeye izina rya Yesu Kristo amen mwese tutahe nta hejo tuje gusenga nta kibazo
twasezeranaho tugataha nta kibazo. Umva so bimeze bite? Ubu koko wavuye muri korari wirirwa muri ibi bintu? So ntawe koko nk'umusore mugenzi wawe kuko ntawe umusore ufite icyerekezo ko amafaranga 50,000 byose uburekuye ko kuzi ko havamo uyu mwana nuwa nyoko nuwaso nuwa ahubwo se nkuyatewe n'abazimu bava hehe none reba umujene ntabwo twaririmbaga muri korari koko iki kibazo ubuyobe burimo koko burimo amafaranga yaje muha amafaranga mu murayangiriza aya mafaranga yakogombye kuguteza imbere urabona icyerekezo turimo rwose ntabwo gishimishije kamubwiza ukuri ko do twakabaye rwose ubu twakaguye turi kurepeta urepeta na nani uyu mukobwa ntabwo twari turi kumwe muri korari mo barakuyobya urayoba rwose pe arepeta umwana mwiza murayo rwose ibi nta ntwagari nje kurepeta nicaranye bari zajya amafaranga buri ko nyashaka niyo biyobyabwenge yambarire yewe sindi turi ahubwo reka twigendere cyangwa se tunagukomemo rushyi ko nta n'isitaro ugira nari se gufata ukamagarika n'icyawe se ndi gutanga kanigendere ngenda abona ibintu bidakomeye sheri twigendere arambwiye ngo ntashobora gusubira ngo Imana se ngo Imana ngo byayisengeye ntacyo arabona. Ubu se tuzabigenza gute we? Aba bana ko batunaniye twese tuzamenya turajya kugisha inama hehe? Umva rero nshuti yanjye ikintu tuzakora ni ukujya dushyira hamwe tugasenga tukareba ko wenda Imana yagira icyo ikora kuri abo bana bacu. None se ubu twabigenza gute? Ubu ngubu se niba tuzajya gusenga ubu bw'Imana izatwumva koko? Umva kandi wa mubyeyi nawe ko se mubyeyi ugiye gusenga utizeye ko Imana yakumva? None se ubwo ngubwo nk'abo bajyaga mu makorari boho nk'aho bavuze batimo turakorera Imana bikarangira ahubwo bigiriye mu by'amarari yabo, harya ubwo ngubwo twebwe harya ubwo Imana izatwumva ibakize? Umva nkubwire, twebwe ababyeyi ni twebwe tugomba kwizerera bariya bana tugapfukama tugasenga dukutirije tukajya ku karago. Yego tugomba gusenga rwose tukareba ko Imana yagira icyo ikora. None se Anita wanjye arananiye pe nuko ugenda akagiyo ntumbaze ngo abari mu biki, najya kubona nkabona 4:00 5:00 nibwo ari kunturaho urugi yinjira. Ariko mubyeyi nungutse akandi kantu, uzi yuko ejo bundi hari umuntu twahuye akambwira ati njya ngira ikibazo nkajya gusengera kuri uriya musozi wiriya hejuru nimba hitwa ngo ni ku Kamahoro, ngo nuko ngo maze ngo agasubirizwayo, reka mu gitondo tujyeyo. Uwo mubyeyi se nuwaheye ngo azatujyaniye uwe? Uwo mubyeyi nuwiriye hirya Kanyabutongo. Nubwo ari kure nta kure habaho umuntu agiye gushaka Imana kare mu gitondo tuzinduke tugenda tujye kureba ko abana bacu bagaruka mu murongo. Uncaho tugende dupfukame tuyitakire turebe ko abana bacu bagaruka. Nyine ubwo reka ngende njya mu rugo njye kureba ko hari utwo natunganya kugira ngo nuwo nasigaranye muzima nawe ndebe ko yarya wenda we tuba turi kumwe niwe mwana atsiganye unyumvira. Yego ngaho uramutiraho nanjye reka njye kwigisha ndebe yuko nibura yanyumviraho akanya gato hanyuma ejo tuzakomeza urugendo. Nuko ubwo nkaho amasengesho kandi urakoze. Loveness, oh loveness, turagukunda.